Mbere na mbere ndashaka gushimira Save the Children kubera duhaye umwanya nkatwe twebwe abana wo gutegura strategic plan ishize ya 2019-2021. Byari iby'agaciro cyane kuko twerekanyemo bimwe mu bibazo duhura nabyo, twerekanamo ibyo twifuza ko byagenderwaho muri iyo strategic plan. Kimwe mu cyo twagaragaje hari harimo uburere budahutaza umwana. Uburere budahutaza umwana rero turashima ko badufashije kuba bwagenda bwitabwaho, uburere bw'umwana bukitabwaho cyane cyane nko mu mashuri. Badufashije kumvisha abarimu, abarezi, uburyo ki uburere buhutaza umwana bugira ingaruka n'icyiza cy'uburere budahutaza. Turagushimira cyane nanone Save the Children kuba yaradufashije kuba hari ibiganiro twatambutsa twebwe abana tukabigiramo uruhare, kuba hari icyo twakora kugira ngo bwa burere budahutazwa bugerweho natwe ubwacu twabigizemo uruhare. Harimo ibiganiro twagiye dukora mu matsinda cyangwa se mu nteko z'abaturage mu midugudu iwacu, tubifashijwemo n'icyizere twahawe na Save the Children. Nk'abapericatere cyambe abaganga, abapericatere batanga impanuro n'inyigisho, umuganga nawe akatupima ubwandu bwa virusi itera SIDA n'izindi ndwara. Ku buzima hari ibibazo byinshi bitwugarije nk'abana, nk'igwingira ry'abana, imikurire mibi iri mu bana, kandi icyo kibazo kikaba cyaritabweho muri strategic plan ya 2019 kugeza 2021. Hakaba hariho ababyeyi basobanukiwe akamaro ko kujyana abana mu marerero, bakabasha kuba hari ibyo bakiga kandi bakamenya kugira ngo bakure neza batagize ikibabangamira. Ikindi ni ibijyanye no kurinda umwana kuva akivuka kugeza ageze imyaka 5. Hariho ibibazo byinshi byagendaga bibangamira abana nko gupfa bakivuka, ariko hari bimwe byakemutse kuko hari bamwe mu babyeyi bamenye akamaro ko kubyarira abana kwa muganga binyujijwe muri ayo marerero bagenda bigishirizwamo ibijyanye n'imikurire y'umwana mu buzima bwe bwa buri munsi. Murakoze. Rero twe nk'abana ikintu cya mbere twishimira ni uko buri mwana aho yiga hose abasha kuba yabona imfashanyigisho zimufasha mu myigire yiwe, bitewe yuko Save the Children yadukoreye ubuvugizi kuri ubu ngubu byaratunganye. Nubwo hari ikiri urugendo runini, ni intambwe ku yindi, ariko kuri ubu dufite icyizere kinini gihagije cyo kuba twizeye yuko bizakemuka ndetse burundu. Nkatwe nk'abana bafite ubumuga twagize uruhare mu gutegura gahunda ya 2019 kugeza 2021. Nk'ibitekerezo twatanze byatanze umusaruro. Nk'ihohoterwa ry'abana rikorerwa mu miryango, mu bigo n'andi rigenda rigabanyuka, kandi n'itotezwa no guhabwa akato byakorerwaga abana bafite ubumuga biragenda bigabanyuka. Ibyo ni ibikorwa nk'abana dufite ubumuga twishimira kugeza ubu ngubu.